Ye, nyarutsa mwana we, nyarutsa. Karame, papa. Ubu si witabishije amaguru urugendo ahere nguhamagara, ubu nibwo ubonye kwitabisha amaguru nk'iki? Ntabwo nzongera, papa. Uragasumbashyamba se? Oya. Uri kangahe? Oya. None kuki witabisha amaguru? Papa, Ntago nzongera. wumva, ujye ukurugutwa wumve witabira aho uri, uranyumva? Yego, papa. Umva rero ikintu ugiye kukubwira, muri wari uri gukora iki? Nari ndi koza ibyombo. Uri koza ibyombo, ntabwo birarangiza n'igihe watangiriye. Ngo ndabirangiza, ariko hasigaye bike. Sinzi, ufite kode mu mutwe mbikubwire. Umva rero ikintu ugiye kukubwira. Yego, papa. Nyiramazi agiye kuza hano. Gukora iki? Ariko umva, uratomboka, wagiye ugabanya ibigambo byawe ko dore kugira ibigambo nk'iby'isani. Yego, papa. Agiye kuza kwishyuza amafaranga. Tumugezemo amezi 3, ukwa mbere ntitwakwishyuye, ukwa kabiri ntitwakwishyuye, n'ukwa gatatu ntitwakwishyuye. Yego, papa. Uranyumva? Naramuka ageze hano, nagera hano, umubwiye ati papa nawe uhari, yagiye ku kazi. Uranyumva? Yego, papa, ndabimubwira. Urumva? Eh. Uramubwira ngo iki? Papa nawe wari yagiye ku kazi. Okay, numubwira gutyo ahita agenda. Eh. Uraramuka uhingukije ijambo ko mari, ndahita nkwica. Urankingura se cyangwa urankigura? Ariko mwana nyine, iki cyana kigira ibigambo nk'iby'abagombozi. Ibyo se ninde ubivuze? Gera tuyisubira mu iki gikari. Yego, papa. Ku Mana yanjye, ninjye uzi yuko nabyaye koko. Urunyumvira umwana ungana kuriya ibigambo bavuga, sini wagira ngo yararozwe pe. Aratinyuka. Mana yanjye, uranshyingura cyangwa uranjugunya? Menya ariyo ari amafilime menshi amaze iminsi areba. Ni amafilime, ibi sindi ngiye kumukupira, ntazongera kureba filime, azajya areba indirimbo, nanareba indirimbo arebe Nyagiso cyangwa Urumva ibigambo asigaye avuga, simbyumva, reka simbyumva, simbyumvisha mu gutwi sha. Reka nze njye mu nzu hatona akaza akahansanga. Umugongo ye, yaza akahansanga yanabwiye umwana avuge ko nahari. Si ubu koko, Mana yanjye, ubu hano hantu baremura, reka nkomange ndebe. Ah, cya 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 cya, sishaka ko mbona naje gukingura umwana, bite shaka do? Ni byiza. Amakuru yawe? Ni meza. Isa ari heza? Ntabwo mbikubwira. Papa yambwiye mvuge ko adahari. Ah, cya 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 cya, ibaze kweli. Ah, bite sha mugabo? Ni byiza. Ako se wari uri? Nari mara, ariko nari niryamiye ngo nari Ah, niryamiye. Okay. Tubahe agatebe mwicare se. Nta kibazo, upfa kukazana, ariko ndihuta, amasaha yanjyanye. Mwicare, mwicare, mwicare. Wa mugabo we, ikintu kingenzi urakizi? Ni iki? Ni amafaranga y'inzu. Amafaranga, uva ubu uruguyemo, amafaranga yose nayaraje kuri banki, nta faranga mfite habe n'urutoboye. Uzi n'ikindi? Muhaye umunsi w'ejo wonyine. W'ejo. Wose. W'ejo. Ehe, nzaza ite uyamba. Wowe ejo banguka. Sawa. Sawa kabisa. Ndagufasha. Iki? Ndagufasha. Izi ni ibintu. Iki? Hagarara neza. Iki? Ndagufasha. Iki? Amafaranga y'inzu. Amafaranga y'inzu? Haguruka, amafaranga y'inzu.